abana b'abakobwa twarabazingaga twamara kubazinga baragenda rwana rw'umuntu ajya koga buriya n'abantu bakunda abantu buga simbashishikarize kujya basiga imyenda yabo muri dushe ntago ari byiza niba woze imyenda yitware mu nzu kuko kenshi abaruzi baza bagana mu madushe aho abaruzi aho bogera baba babaza baje gushaka imyenda ndabyo abakobwa kuntu twabagenzaga naragendaga namara kugenda nashakaga nagendaga ndimo nshaka imyenda y'imbere namara kugenda nabaga nsanze mu myenda y'imbere nkayikuramo namara kuyizana nkagenda twageraga iwacu ikintu kitwurusyo tukajya n'icyo bitaga ingasire n'urwarusyo naragendaga wambuye ya myenda natwaye nkata yishira kuri rwarusyo nagenda nkahita nyisike namara gusica ya myenda bwiyo ni yabakobwa namara kugisica nagiye gutwagiye gutura tw'uducupa ya myenda nkagenda nkahita nyishiramo namara kuyishiramo nago namuzingiraga kure naza nkamuzingira wabo Nama kumuzingira wabo nkaza haba hari igiti wabo nkaza gata ncukura muri cya giti nkahita nabamo kagacupa uko ya myendaga nahita gayishiramo namagara maje kuhindira ifu nkahita nshiramo bwa buruzi nahita gashyamo izindi imbaraga z'ibwo nahita ngo nahita gashyamo bwa buruzi bwa mugomba gutuma heri wabo nkavugana uyu mukobwa ndamuzinza za heri wabo ntazanashake bivuze ngo namushyiraga naho ndabyibuka mama arambwira ati rero uhereye none ugiye kurahira indahiro wowe ugiye kujya ujya kwica Numara kwica tuzatuga uburozi bugende ugende uje kwica numara kwica natwe tuzatugenda tujye kuzura abo uzaba wishe ariko ikiri kintu uzakora uzajya ugaburira abo bantu wishe ndamugane nta kibazo nzabikora bawe bafite ikaramu ndabyikora bafite ni karamu y'umukara yesa shime cyane ayimbazwe ah cameraman ndagira ngo murebe mutumburiya mu ino sa ndagira ngo nagiye numva amakuru avuga yuko wari umuntu wavukiye mu Barusi kandi amategeko y'igihugu nta ngiyebera uburozi njyarumva ngo amategeko y'igihugu nta y'igihugu ntiyemera uburozi ah wowe ugira uti iwacu twara abarusi ukagira uti jyewe nagurukaga no ku gataro ko mu gisaka cya kibungo nkaba nava mu gisaka nkazi kigali nkongera nkasubira mu gisaka nkaba nakambuka ruvubu nkajya Tanzania njye gabatwi ibyo byose nyuma yaho numva amakuru avuga ngo waba waragiye kwica abanyamasengesho kubafata kugira ngo badasenga ahantu basengaga noneho utinda kuzinduka usanga abanyamasengesho bahagutanze baragucakira byaba ari byo cyangwa ntabwo ari byo wabiduhaho iyihe shusho ibyo byose mubajije urakoze cyane ngira ngo wantumiye nk'umuntu uje kuvuga ubutumwa cyangwa se gutanga ubuhamya yego byose byose biragize ariko hari n'umwanya nyirizina ngomba kuzagirana ikiganiro cyawe bwihari ariko ndagira ngo usangize muri iyi shusho n'izi mpamvu twumvise ushobora gusanga n'ibyawe birimo biza guhura n'izi mpamvu ibyo bintu birahari abantu babyumva ntibanabyemera ariko abo bibaho bo bazi neza yuko bihari kandi burya kugira ngo umuntu yemere ko bihari nuko umuntu avuga yamara kuvuga bimwe mu bibimutera akamenya uko ko ibyo bintu bihari ibyo bintu rero ndahamya ko bihari ndahamya ko bihari kuko nanjye nabibayemo nsa naho nkurana nabyo ariko kugira ngo tujye kuva twakubona imbaraga z'amasengesho ibyo rero birahari cyane yego none se mukozi w'Imana na inosa mbere yuko witwaga inosa n'ubundi nitwaga niyo nagize inose ni wari ufite se cyangwa wari bonye nyuma yuko imbaraga z'Imana zigufashe naribonye nyuma maje kubatizwa duhe ishusho rero wavukiye inosa n'umuntu wavukiye he mu murenge witwa ngo iki cyangwa cyari komine kuko ndabona utaravuze ku gihe cy'umurenge wavutse mu gihe cy'amakomine wavukiye mu yihe segiteri mu yihe komine mu yihe perefegitura ya kera uyu munsi wa none hitwa mu yihe ntara n'akahe karere murakoze imana ibahe umugisha yego igenduruka mu karere ka Kirehe akarere ka Kirehe ariko kagizwe n'icyari komine Nyaruye komine Rusumo na n'igipande cya zagahara hariya hari igipande cya komine birenga ya kibungo uyu ni umwana yarakira umwana noneho ubwo iwanyu nyirizina ni amagana aho wavukiye iwacu ni mu karere ka Kirehe
umurenge witwa buki umurenge no wanyarubuye ubwo kera hitwaga komine nyarubuye akagari na kanyarutunga okay ndabahazi yeah hanyuma inosa iwanyu bara abantu bameze bate bari babayeho gute bakoraga iki mu buryo ni cyatumye ujya mu gakiza agakiza wakabonite ninde wakwihanishije barakubwirije bagufatiye ahantu wafashwe n'ibintu wafashwe n'imizimu usengerwa n'abakozi b'Imana byaje bite urakoze ikibazo urakimbaje ndakigusubiza ngiye kuba narakijijwe ntago nigeze mbwirizwa n'abantu je n'Imana ubwayo yaranyisangiye iransanga yego hari umwana w'umukobwa nari imbere ise wabo nyuma y'ibyo nemaje kubitara nabyo yenda sinzi no mumpa ya mwanya kugira ngo meze mvuge umwana w'umukobwa zakoza kumbwiriza arambwira ati ndashaka yuko tuzajya muri kore tukaririmbana ahantu murangire kandi warufite imyaka ingahe nari mfite imyaka 18 irindwa uyu munsi mfite imyaka 24 yego ndagiye najya muri korari turaririmba rero kuririmba kwanjye muri make nta muntu wambwirije cyane bihagije ahubwo wa mukobwa wambwiye ngo tuzajye muri kora tujye kuririmba twagize turaririmba ibyo kwihanagira nabyihari ngeze mu itorero none se waririmbaga urya abantu waririmbaga ugenda kugata ndumva washatse kumbaza ubundi nge navutse wacu nge navutse 93 papa bamwitaga ngenda banga papa wawe buri abantu bajye bavuga ku kintu cyakarande buri ya niba ari kintu kibi kibaho nuko ubuvukano wabi urumva papa bamwitaga ngenda banga buri ya niba ari ingorane zibizibaho namazina ari amazina na imandwa na zanyabingi kuko ugira ingorane uzasanga hari abantu bafite ingorane nyinshi urwanda rimo rurakizwa rimo rurabyanga turimo turaganira hari abantu bafite ingorane nyinshi wenda niyo nagize navutse kwa ngenda banga ariko kwa ngenda banga navutse aje usanga uvuga kwa ngenda banga wagira ingorane zo kushaka ugashakira kwa ngenda banga ariko ukiraho inosa niyo nagize wo kwa ngenda banga isoko yari umurozi sikobeze isoko yari umurozi isoko yagira yagize iki niyo nagize yagize shitani yagize imana amaze kukubyara yakwise niyo ibyo ngibyo ndaza kubigusobanurira ndacyarimo nabwiye niba hari ingorane nyinshi zihari nukuba waravutse kwa ngenda banga wajye gushaka ugashaka kwa ngenda banga wajye no kubyara ukabyara kwa ngenda banga wagire n'ingorane zo kujya gupfa ugapfira kwa ngenda banga izo ni ingorane zihari nabishyiritse wacu papa bamwitaga ngenda banga yapfuye 96 amaze gupfa urumva ge papa nta nuwe nzi akimara gupfa ge papa yapfuye mama ntwite irafite inda y'amezi 7 habura amezi 2 ngo mvuke ubwo urumva niba ari ingorane za mbere nagize nabanje gukubita no kwangenda banga mvuka data ntamuzi ndangije muka data kuko yawe yari umurozi wari ufite nyoko ukagira na mukaso none muka data we yari umurozi yari afite abagore babiri none muka data we yari umurozi none uburyo ki muka data wari umurozi ntiyigiraga yumvikana na mama kuko bari bafite amasambu ariko urumva umugore w'umukuru yagomba kugira uruhare rukomeye cyane kuri amasambu nyoko na mukaso ninde wari umugore mukuru yari muka data none biba ngombwa yuko muka data ari bwaze kuza kuvuguruza mama bya mitungo yose muka data akaba ari yitwara none kuko papa apfuye 96 akimara gupfa muka data yese yumva ko bya bintu agomba kubyikurura cyangwa se kubyigarurira none baza gushyamirana ndenda kubwira iryo zina washatse kumbazana ryaturutse none muka data aza kubwira mama yarantwite ndiri mu mezi 7 aramubwira ngo iyo ndutwite nuramuka udapfuye hazapfa utwite kandi bibire yarambwira ngo nakumenye kera ukiri rusoro ubundi hari abantu Imana yamenye kera none muka data akimara kumubwira ngo nuramuka udapfuye hazapfa utwite abimubwira hari mu kwezi kwa yabigeze mu kwezi kwa 7 bifata ukwezi kwa 8 bifata ukwezi kwa 9 aragenda yumva igihe rumva abantu babyeyi bagiye kubyara ubwo mezi 9 yuzuye igise kiramufata aragenda ageze kwa muganga
agezeyo ndavuka muka data je asanga navutse kandi na mama ariho asanga ibyo tekereje cyangwa sinamaze ntacyo zigize zifata uko imigambi y'abana b'abantu ntagariyo y'Imana umuntu ashobora kuvuga Imana ikavuguruza ibyo wa muntu avuze kuko ntago ushobora kuvuma uwo Imana itavumye ntago ushobora kwica uwo Imana itishe aje asanga navutse asanze navutse aramubaza ngo wabyaye kuko yaraje mujye muri aramubwira ngo nabyaye aramubaza ngo se wabyaye iki aramubwira ngo jyewe nabyaye umwana w'umuhungu none mukadata kuko ari we wari mukuru yagize nka nkurikiranye za karande ariko Imana ishimwe yuko bya bintu by'iwacu bitankurikiranye iyo myuka miyo si Imana yinkuyeho ubuje ndi muri karande gukorera Imana nka yivuga bihagije nka yamamaza muri byo bwose bushoboka Imana yacu ishimwe mukadata je yasanze navutse aramaze ngo abyaye umuhungu aramubwira ati yego aramubwira ati mu kimbo cyase kandi njye wo mukuru waretse nka mwita izina none muka mama ayemera muka data aramubwira ngo ndakwemereye umwite nuko yemerera muka data yego none muka data we yumva yuko yanyite we muka data yumva ko ari bwanyite kanyamahanga aravuga ati ku mwana tumwite kanyamahanga nabwiye ngo buri kintu kitwa karande karande nimbe aravuga ngo ukore umwana tumwite kanyamahanga bivuze ngo ayo mazina arukuna umuntu akwita iryo zina rikazakubera bibi ugasaba umwana yabaye ikirara ahora yirukanka ahora agenda ariruka mbega ntagira hana kanegira ngo ahagarare none muka data yifuza ko ndibwitwa kanyamahanga mama aramubwira ngo kanyamahanga ku mwana wanjye sindishaka uko 94 abaho genocide yakuru abatutsi urumva bari baragiye Tanzania niyo bari bari aza guhunguka aza mu Rwanda aravuga ati ntabwo umwana wanjye ndibwira mwite kanyamahanga kuko nasubiye mu Rwanda iwacu nawe ndibwira mwite kanyamahanga rero aravuga ati ugize ntabwo ndishaka urumva iyo karande urumva uko biri kose nivuga ko wenda ari mama ugize ngo ninkurikirane ahubwo nuko ari Imana yampagazeho kanyamahanga araryanga muka data aravuga ati nibanze kanyamahanga ari ku mwana tumwite ntambara mama aramubwira ati rero n'intambara nari ndimo zarangiye Imana ishimwe ko ari ibintu yarangije aramubwira ati intambara nari ndimo zarangiye icyambere zo kumubwira wacyambere wambwiye ko nindamuka napfuye umwana wanjye azapfa none nagize amahirwe umwana wanjye aravuka rabati nubundi intambara ndimo zarangiye umwana wanjye ntabwo ndi bwamwite ntambara uko niyo kumubyara nari nzi ko ari bwapfe none nizo gufana abonye zarangiye aramubwira ati rero ntabwo kanyamahanga na ntambara ndi bwabyite umwana wanjye none hari umudokiteri aramubaza ngo none se kumukase w'umwana amwise izina karyanga akamwita kanyamahanga akamwita ntambara ukabyanga urumva uri bwamwitiriye mama aramubwira ati nkurikije ibyo mukase yambwiye akambwira ngo nindamuka napfuye umwana wanjye azapfa none nagize amahirwe Imana yangemera ko umwana wanjye avuga kandi nanjye ndiho aba tukubera iyo mpamvu uko Imana yemeye ko ndiho n'umwana wanjye akaba ariho umwana wanjye ndamwita ndiyo nagize abo kandi wumve ukuntu abanyarwanda bari bafite ibintu byo kugenekereza na nyina w'uyu nubwo nyirabuko nyira mukasi yarugaga na nyina nawe yararugaga nyina wa uyu ariko yemera Imana urumva urumva harimo harimo Imana ariko ntiwamenye iyo ariyo niyo nagize niyo nagize rekomeza komeza nitwa niyo nagize ubwo mama yese abwira dukite bati umwana wanjye ndamwita niyo nagize ndagenda nyuma kuvuka ubwo niswe niyo nagize muri ubwo buryo mjiriki wacu samuka data ari umurozi azikuraga bihagije ndetse uko ahantu yarataye kuko wacu ni mu Gisaka buriya ndimo ndanashima Imana kuba ndi kumwe namwe ntacyo murimo kunyikangaho nge ndimo umwuka w'Imana ngo Kristo yaraduhamagaye atuvana imbaraga zose z'umwijima Imana nabyirukana kuko Bibiliya iratubwira ngo umwuka ari mu banyabyaha namwe wari ubarimo yabishatse kwerekana ko ibyo abantu barimo natwe twaye tubirimo kuba abantu barimo kuroga natwe twarugaga kuba abantu barimo kunywa inzoga natwe twarazinywaga kuba abantu barimo gusamba natwe twarasambanaga ariko Bibiliya irambwira ngo narabazuye namwe abari bapfuye muzizi ibicumuro byanyu ndetse n'ibyaha byanyu twigiraga dusenga rimwe Imana ikavuga ngo ntabwo nshaka ko tujya mu rusenga ndashaka gukomeza uhera utangira kuroga uburyo wagurukaga n'uburyo waryaga abantu ibyo numvaga ndibwabivugeho ni cyiciro cyakabije umwanya ndawufite wo kuvuga ako ariko kandi mbaze gushaka kwa gusenga ni ibintu biri hejuru iyo ndagiye gusenga akijijwe numvaga ndibwabivuge nyine nabyo numva ndibwaze kuza kubigiraho rero kuba turi bo tugizanga kubera Imana twiciranye namwe kubera Imana kuba turimo tuvugana nica hagati y'abo bashumba n'aba epotre namwe mwese Imana nishimwe uko yagize neza ahantu mvuka navutse ahantu habi
se nuvukira mu bigirwa mana mvukira muri karande mbi kandi bangombwa yuko abo bantu bakoreraga satani nange bagombaga kunkoresha ibyo bintu barimo gukora nange bwanje nkabikora ariko bakankabikora biciye mu ndahiro abantu bari barandahirishije kandi koko baranabikoze naranabikoze sinzi duhuguke ndabyibuka mbyirutse wacu nasanze muka data ari umurozi nsanga na mama nawe ni umurozi muri karitsiye nsanze ari umurozi muri karitsiye arandera umwaka umwe umwaka wa kabiri umwaka wa gatatu nasanze mama ari umurozi wacu mu mudugudu wa ubizi neza abaturage bose bari bamuzi ibyo bintu bye cyase yakoreshaga yanyigishije kubikora najye mfite imyaka itatu iyo myaka itatu nabifite imyaka itatu yarafite bafite groupe cyangwa se mvuge company bafite company y'abantu 12 ariko nanjye ndi bwajemo nanjye bakangira 13 ariko muri abo bantu 12 ninjye wari bwabe mukuru muri bo bakangira 13 mu myaka itatu ndagenda bari bicana bari bari mu nama ariko bari biciye mu rugo bari bari mu nzu none biba ngombwa yuko mama mpamagara ndaza nicira muri ya nama nicira hasi ubwo ibyo baganiraga ntago nabyumvaga gusa icyo nzi nuko mama yavuze ngo tugiye kurahiza indahiro indahiro iri bwarahire uzayikurikiza kandi uzabikora urumva imyaka nari mfite ntago nari mfite ubushobozi bwo kuba namuhakanira ntago byari bwankundire ndamubwira nta kibazo ndaza kuza kubikora uko barabaruzi uko bamwe na bamwe nari mbazi naranabarebaga none barambira bati rero kuko ndabyibuka harimo umuntu umwe w'umugabo arurimo aza kuza kubwira mama arambwira ati rero tugiye gukora mama wagiye gukora izi ndahiro cero hano kera abantu bakera uretse ko abantu bize muri bibi batajya gusinya ngo bakoresha ibikumwe ubundi kera bakoreshaga ibikumwe uko izo mbaraga za satani kujya ngo kuzikura na sinyigirire nakoresha igikumwe kugira ngo nzazikorere warasinye kugira ngo nkorere satani ariko Imana ishimwe yuko izo sinya Yesu yarazisinyuye ibitambo by'ibimasa n'imaze intungwa se by'ibicuducungwa Yesu yaraducunguye ndabyibuka mama arambwira ati rero uhereye none ugiye kurahira indahiro wowe ugiye kujya ujya kwica numara kwica tuzatuga uburozi bugende ugende ujye kwica numara kwica natwe tuzatugenda tujye kuzura abo uzaba wishe ariko ikiri kintu uzakora uzajya ugaburira abo bantu wishe ndamugana nta kibazo nzabikora bari bafite ikaramu ndabyuka bari bafite n'ikaramu y'umukara ni gute wagaburira umurambo cyangwa intumbi yapfuye wayigaburira gute unega amatwi wantumiye ndabigusobanurira ni nacyo cyanze nacyo wanampamagariye nyuma kimwe kumbwira ayo magambo bari bafite ikaramu y'umukara banyereka gutya ku gikumwe bari bafite urupapuro bafite bari bafite agakayi gatoya dukayi twa 50 cyangwa se nkani bari baranditsemo ayo mazina yabo nanjye bita banshyiraho none banshyira nk'umuntu ugiye gusinyira ibyo bintu zabikora bakimira kunyereka nanjye mpita mbyemera kuva ubwo umwuga nahise nkutangira nyimara kuwutangira byabaye ngombwa yuko mama agenda anshakira ikabutura nari mfite agakabutura gato ariko ari agakabutura k'ibyoya aragenda akagura namajije ukagura arakanze njye gukagiraga imifuka itatu none iyo mifuka itatu bivuze ngo nabaga mfite uburuzi bw'amoko atatu cya mbere agira uburuzi bwica nkagira uburuzi buhunika nkajya n'ubundi buruzi burwaza umuntu akarwara akazarinda apfa adakize akaba yazajya kwa muganga bakamuha transferi bamuye rw'inkwavu bakamuha iyikanombe bakama n'izindi transferi zigomba no kumujyana hanze bakamuvura umwe na bumwe n'abadokiteri banapima uburwayi ntibabubone kubera iki afite indi myuka irimo abarozi bamushyizemo muri make akazarinda apfa adakize ibyo ngibyo mu byo narahiriye gukora nabyo narabikoraga urumva nagiye uburozi bw'amoko atatu ubwo umvuka umwe wabaga ibumoso undi buryo undi wabaga inyuma ndabyibuka ubwo buruzi nari mfite uburozi bw'umweru ubwo buruzi bw'umweru ubwo nagendaga nkabushyira ubwo buruzi bw'umweru ubwo nagendaga nkabushyira mu muntu namara kubumushyira mu buryo nabumushyiragamo naragendaga burya hari abantu bagira ingorane nyinshi hari abantu bakunze kuryama ku bantu bankurikiranye cyangwa se barimo kunyumva hari abantu bakunze kuryama ejo bundi hari umuntu wampamagaye muri Amerika akimara kumpamagara arambwira ati mbo ibintu uri kuvuga nabyumvishije bati kandi nanjye ngira ingorane nyinshi zo kuryama nabyuka nkabyuka mfite ibintu by'indasago nkasanga ndimo ndava amaraso mu mubiri ati umunsi mfite uburwayi budakira kumbi nuko niko bigenda ndambwira niko bigenda ndabyibuka
naragendaga ninjira naragendaga kunyima kure iyo ndahiro hari imiti twisigaga mama arayisigaga nanje ngahita nyisiga buri make najya guhunika abandi nanje ubwenge bwanje bwaragiye yaramaje kumunika kera bwa buruzi nagiraga naragendaga ubwo urumva nkimara gutangira kura satani byabaye ngombwa yuko ari bwa mpindura icyo ashatse yagomba kunkoresha icyo ashatse cyangwa se akampindura icyo ashatse ndabyibuka rimwe turagenda nyuma bwa buruzi nyuma akimara kubuma mushyira muri ya mifuka ndabyibuka ubwa mbere nagiye kuroga ahantu ku muntu w'umugabo none umuntu w'umugabo turagenda nibwo twatumaje kwisiga imiti ahantu hose guhera mu musatsi kugera ku rwari rw'ikirenge ariko iyo miti yatwemeraga guhinduka icyo ikintu cyari cyo cyose none turagenda tugeze kuri urugo rw'uwo muntu ndagenda ngezeyo twari bwagiye kuroga ku rugo rwa yari umuntu w'umugabo n'umugabo narimbaza ko twari tunaturanye bari hafi turagenda tugezeyo kuko nemaje kubisinya karyo uzajya ubikora ndagenda tugeze kuri wa muryango aho twari bwagiye kuroga mama arambira ngo ninzamura akaboko nyimara kuzamura ukuboko yari afite uburuzi yakoreshaga abuncisha mu kaboko akimara kumucisha mu maboko bita buhinguka kuri rwa rugi ruta rwikingura mbanijemo urugi rw'ikingo ariko rwakingwa na rwa buruzi rero abantu benshi bakunze kugira ingorane zo kuryama ariko bakikanga inzu yabo irimo ibintu byinshi bamwe bakajya barara barimo kurara banigwa n'ibintu runaka mbega simbivuzeho cyane ariko burya buruzi bamaje kubinjirana tuzabivugaho cyane none nkagenda namara kugiramo nagiye ubwo buruzi buhunika nagenda nkabukuramo nkahita mbabajugunyamo namakubajugunyamo ubwo bahitaga basinzira ntibongere kubyuka ubwo bamara kuryama ngo nabataga nirukanka nkajya n'aba babaga bafite abana nabo nkabajyamo abantu b'ababyeyi bakunze kugira ingorane nyinshi muri abo bana abana bamwe na bamwe ugasanga abana babuze ubwenge bagiye no kwiga ntibagire ubwenge ugasanga abandi babaye ibirimarime abandi barara bashidukira hejuru barara barara nijoro ugasanga nta mavuta abo bana nibazajya bumva bimeze gutyo bajye bagira umwete wo gusenga nta kintu kibikuraho uketse gusenga no kwiriza ubusa naragendaga bwa buruzi nkahita mbujugunya muri ba bana ubwo nabo bagahita baryama nkabonika nkabasinziriza ubwo namara kugenda hari n'ababaga bari mu bituza bya ba nyina nkagenda nkabakuramo nasiga mbatambitse uzasanga hari abantu benshi bakunze kugira izo ngorane bagasanga abana babo baratambitse abandi baracuramye kandi biba baryamitse neza izo mbaraga narazikoreshaga nimuzajya bamwe na bamwe babibona bizagenze gutyo bajye bagira umwete wo gusenga bahamagara Imana bivuze ngo babana nabashyiraga mu bya bintu bababyeyi babo nabo nabahunitse nkagenda namara kugenda ubwo buruzi nari mfite ubwo buruzi bw'umukara bwicaga nyagendaga nkabumushyiramo namara kubumushyiramo yaraburyaga hari abantu bakunze kuryama bakaba bari mu nzozi ariko mukurota bakarota barimo kurya ibintu biryohereye mu kanwa mbega bakumva nyine amacandwa se naryohereye kandi barasinziriye si kumanwa ngo wende bari ku isane bari kurya bakarota barimo kurya ibintu biryohereye burya hari n'abandi bantu bakunze kuryama bakarota barimo kurya abantu barimo kunywera nko ku gikombe cy'amaraso runaka cyangwa se bari kurya ibintu by'inyama burya ziranzuzo barimo kurota ni satani uba n'umurozi wabagezemo burya n'uburozi baba barimo kurya ugasanga umwe marota arimo arya ibintu biryohereye akumva arimo arabimira ubundi marota ari ku bikombe by'amaraso umwe akarota arimo kurya inyama undi akarota ari ikuzimu burya umurozi abamaje kujya ubwenge yabo utwaye usigariye aho ngaho naragendaga bwa buruzi nabaga maje kubashyiramo nkahita muhabwa yaba ari umugore yaba ari umugabo nica gombonye nkashyiramo bwa buruzi mu kanwa kaburya yamakuburya akabumira ndabyibuka uwo mugabo ni uwo mugabo nabuhaye ashobora kuba nta cyumweru yigeze amara adapfuye uko nabumuhaye mu kindi cyumweru aba arapfuye baragiye baramushyingura bakimara kumushyingura uko ibyo narasinye ko nzajya ngenda nkaroga nkica abonisha inka zabagaburira ubwatsi ubwo bivuze ngo umumaro wanjye ari uwo kwica namara kwica ubwo ibyo kuzura byo barabyikoreraga baragendaga uko iwacu twagiraga urutoki papa yari afite urutoki runini urwo rutoki habagamo igiti kinini munsi yacyo baracukuyemo umwobo abo baruzi bacukuramo umwobo metero eshatu n'igice z'ubujyakuzimu ariko mu mpande gutya habaga ari ahantu hagari cyane uko bagungana kose wabaga wajyamo baragenda baramwisha umunsi ntabwo wakimara gupfa iryo joro ntabwo yarayemo baragiye baramuzura bamukuramo bakimara kumukuramo baragenda bamushyira muri cya giti nabyutse mu gitondo mu kugirayo uko nari mfite uko nababwiye ko nzajya mbagaburira ngezeyo nsanga wa muntu naraye ntaye bwa buruzi nsanga muri cya giti mugaburira ubwatsi maje kumugaburira ubwatsi ubwo urumva nyine igihe cyarageze icyo nibuka iwacu ubwo ndimo ndihuta icyo nibuka iwacu twagiraga inkono za kinyarwanda zibitaga ibumba
ibyungo aha ibyungo mushumba ndumva bizi zira nkoni wa iwacu twazitungaga rebyiri ariko zira nkoni twatungaga twazitegaga inyama zonyine ariko izo nyama naje kumenya ubwoko bwazo ku munota wa nyuma wa mugaba kimara nagiye bakimara kumuzo bakimushyira muri cya giti naragiye ngezeyo nagiye nahera ubwatsi ndabumuhara burya kuko uriya kugira ngo byibure umuntu bazabashe urabona bamwica twamwicaga dufite gonde kugira ngo tuzamurye kuko iyo umuntu akura satani burya ntacyo agatinye none ubanagika kuko tuzanzajya mugabura ubwatsi ariko ubwo bwatsi nagomba kubumugaburira nka bumugabura amezi atatu cyangwa sabiri kuko ari ibintu bidashoboka ntago buriya umubiri w'umuntu ubufite ibintu byinshi namugabura ubwo bwatsi kubumugabura kwari kugira ngo isuka buriya umuntu agira isukari nyinshi kugira ngo ya sukari imushiremo ndetse no kugira ngo ibinure bya afite bigabanuke asigarane umubiri mutuya cyangwa se asigarane nk'umubiri nk'uw'inyamaswa Imana ishimwe kuba umfashe kubisobanura none ubwo niko byagendaga baragenda amaje kugenda namugaburira ubwatsi amezi agira kuri atatu baragenda bamukuramo kuko none namaje kubisinya bagenda baramwica zanyama twaraje turaziteka ariko bwa bwenge igi ntabwo nagiraga amaso yo kureba nararebaga ariko ubwenge bwo kuvuga ibyo bintu ntabwo nabishoboraga ndaza zanyama turaziteka nuko nyine ubwo twaziryaga gutyo ukiri aho ngaho uko z'Imana ino sa yego ubwatsi nabuhaga umurambo wapfuye baryaga ari imirambo cyangwa mwabahiruraga ibintu biraho bidashobora kwikura ahantu bo baragendaga icyanjye cyari ukwica izindi mbaraga bakoreshaga bamuzura ntago nari nziza gicyonzi nuko namugaburaga ubwatsi mbona ari muzima arimo kureba none se babaga mwamukuye aho bamuzitse baje naragendaga nka muhuburuzi nyine yaragendaga akamuroga urumva akamwica agapfa ngo njye nshaka kumenya umuryango waramushinguraga mukaza ko bakaza kumutabura bakamubura umuryango waramushinguraga bagashingura abantu bose bagatabara eh bari barashinguraga mbega wowe ubuze ko wahambye washinguye wa muntu naho bamutwaye kare kandi bo bamuzura ari muzima yego bo bamuzura ari muzima agenda n'amaguru we agendaga n'amaguru urumva icyababura n'ubwenge urumva agendaga n'amaguru yego yabaga yapfuye yashizemo umwuka bakamuhamba twari umuntu umwuka bakavuga ngo ari muri koma none kuri mu cyaro bataraza umurambo bakamushyingura atahwanye neza burundu bikagaragara ko yapfuye ariko hari akantu mwamuzikishije katatumye apfa burundu nabwiye ngo gice nakoraga kwari kumuburuzi agapfa kandi umuntu bakanamushyingura bakabazi ko bashyinguye umuntu ko yapfuye bakogorora bikarangira none se ikintu cyatumaga nka hari impamvu ubajije nigeze mfusha sashangazi nari umwana muturigaga mu kabiri noneho tugiye kugera ku irimbi haza akantu k'umuyaga kari kuruga cyane tubona hagiye userwakira imbere y'umurambo nyine tumujyanye ku irimbi yari umukristo wo mu gatolika yatubwiye ngo tuzamushyingure mu rugo tuzamujyane mu irimbi yagiraga impano z'ubuhanuzi ariko ari umugatolika ariko gukora ko nyogokuru yaterekeraga akanaraguza bahoraga bamubwira ngo bazamwatuze kugira ngo abe umuraguzi ariko gukora umukristo yarabyanga anavuga ati njyewe n'impfu muzampambe mu irimbi n'umunsi wo gupfa yarawuze yarabivuze none icyo ushaka kukubaza ni kimwe kuko icyo gihe nange nahoraga nkibazaho najyaga nkibazaho ntarakizwa noneho nyuma yaho twaje kujya twije kunyura ku imbaho twari twaramuhambye dusanga imva yaritse cyane hameze nk'ahantu hari ikindogo hasi ni ukuvuga ngo uwo muntu nawe ubwo yarataburuwe bari bamuriye bivuze ngo burivuze ngo ubundi yishwe nabo barozi nibo banamukuramo bamujyana iyo amaze kuvamo yego bamujyana nyine ntandi yababwiraga baba barateguye bakajya kwa murerera yaga natwe twize kujya muri sake turi mu giterane baratubwira ngo hari ahantu hari umuntu tugiye kujya kumusengera dusanga uwo muntu yameze ubwatsi mwena baterura muti we yajyaga hanze bakamuryamisha ntabwo yaragifite imbaraga zo kwigenza ariko bamushyiraga ku kazuba ariko bayo yarapfuye noneho baratubwira ko ari abarozi bamuzuye turagenda tugezeyo turasenga tumaze gusenga yari afite ubwatsi bw'urwiri hano mu rubavu tumaze gusenga wa muntu tukimara kumuramba kumuvana ibiganza ntabwo yazutse cyangwa se ngo yongera akomeze kubaho ubwo yarapfuye apfuye rero noneho apfuye uwo mwanya babandi bari mu nzu barasohoka bari rukabazana amahirwe kudukubita
batimo twicuye umuntu n'iri muri mwari mwaramwishye kera kandi ntabwo ari uwabo ahubwo abandi bahise babona ko umuntu wabapfiriye kwa rwarugo induru ziravuga zita twiruka turataha none se inosa yewe akabazo kamatsiko mfite wavuze ngo mwajyaga ku muryango mwamugera ku muryango urugira ukikingura ubwo nyine no kubera izo mbaraga gwarikinguraga mukinjira mwebwe mukinjira muri warinjiraga wambaye umubiri w'umuntu ukajya muri bya byumba gutyo aho ugeze hikingura ugeze hikingura winjira mu byumba winjira mu bana winjira muri master room hose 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 ugerayo wowe se muri mind zawe cyangwa mu bwenge bwawe wumvaga bimeze bite umva kuri umuntu wumvaga ukora ibikorwa by'abantu wumvaga ubese no kuvuga activities zawe za buri munsi wazikoraga wumva uri muzima mu mutwe cyangwa wabaga wumva nubundi uri nk'umupfu nawe jye w'icyo nagiraga amaso areba nkabona ko byose ndi kubireba ariko ubwo bwenge ntago nabugiraga kuko nenera abaye igikoresho cyabo ubwenge bwanjye bari baraburangije baragukontrolaga yego ubwenge bwanjye baraburangije yego ikindi nanjye nakongeraho ese wagendaga wigize ikintu runaka nyamaswa imbeba gisiga gikona wende ibintu nk'ibyo ngibyo wagendaga hari giye wagendaga mu bintu runaka ibyo ngibyo ndumva nzabitanga umwanya bihagi uhagije kuko niyoboka mana tv naho natanze ubwo buhamya haraho twagiraga aho twabaga turi bwagiye kujya kuroga hafi twagendaga n'amaguru yego aho twabaga turi bwagiye kuraga kure twagendanaga na gataro mukagenda mukicaho gataro kakaguruka yego ugipakira aho wanyarutse ugatwara no mugenzi kwego nagendaga genyine nunda akagenda wenyine ubutaro mu kirere aho uzwa abantu batwikigare bamwe arafindinagiye reka yenda nibarize ibinosa urakakanye urabona turabasenzi kugeza uyu munsi nawe urumusenzi imbaraga zidukoresha ni za Kristo nawe muri icyo gihe mwemeraga ko abasenzi bashobora gukubita isengesho mu kirere agataruka kikubita hasi ibyo byarashobokaga kuko byari bihari kuko ndabyibuka rimwe tugize tujye ku rugando ku muntu w'umumama witwaga w'Imana bizo mbaraga z'Imana zirahari kuneshe ku Imana kurari cyane dufite Imana kuko iyo usomye Bibiliya irambwira ngo nimuguma muri njye amagambo yanjye akaba muri mwe munsaba icyo mushaka cyose nzakiba isomye zaburi ijana na kane ngira ku murongo wa kane uwasanga ijambo riva ngo igifata abagaragu bayo ikabahindura umuriro ubundi abantu b'Imana baba ari umuriro bafite andi magambo bafite ijambo muri bo kandi ijambo bafite ribemerera gutegeka imbaraga zose z'umwijima zigahinduka kandi zigashira izina ry'Imana rigabwa icyubahiro ndibyuka ari umuntu w'umumama bitaga w'Imana twe duturanye ubwo muse mutuma simbuka no uwo mumama bitaga w'Imana yari umunyamasengesho kuko hari nawe twaririmbanye mu itorero ryo murangirikani twaririmbaga muri korari bitaga umwamari hafi none igihe kimwe ariko naje gukizwa nyuma twaririmbanye nyuma twaje kujyayo niba ntagize kuko ndashaka ufite ubuhamya bugiye bufite ibice nk'abingana ndashaka jyewe nyuma yo kurya abantu nyuma yo kuguruka nyuma yo kugira ni gute noneho ngo tuvuye aho ngaho ngo twumvise ko hari abantu twumvise ko wagurutse twumvise ko wisha abantu twumvise ko wabagaburira ku bwatsi ari imirambo so ni gute waje gufatwa n'imbaraga z'Imana gute winjiye mu gakiza gute byegeza kubisobanura ahubwo reka tubanze turangirize kwa w'Imana mugiye asenga mwakoze byagenze bite ariko ntabwo mutumye arangiza kwa wa mugabo bafanye mu kimuri uwo bageze baramurya baramuriye yabirangije nabirangije yabirangije akongeye we namubajije ako namubaje ntiyakansubize ndashaka kumenya ngo yagendaga mu kintu runaka kuko hari ukuntu umuroza gutera aciye mu nzu yangwe mumbwa aje mu kintu runaka icyo nicyo dushaka kumenya ahanga ngo nabatwumva basobanukirwe ahanga turi mu ncamake kuko nta mwanya uhagije mfite kuvuga ibyo bintu kuko ikintu cyose cyari cyo cyose nagikoresherezwagamo cyangwa se nkakura muri cyo hari mu njango ari mu ipusi hano wijya hano twigeze guta naho iyoboka mana tv yigeze kunsanga hari akabarondo harimo umuntu umwe bamwita Alice yera nambaje ngese umuruzi ashobora kwihindura marijoze ndabuga nti buryo umuruzi agomba afite ikintu agomba ikintu cyari cyo cyose yihindura icyari cyo cyose ariko sawo ngaho
ni ukukihindura ukagenda ukabacyo cyangwa ni wa mwuka ukukoreramo ugenda ukinjira muri cya kindi bivuze ngo bafite zindi mbaraga zibakoresha zibemera guhinduka mucyo bagomba kubacyo noneho inosa ndashaka tu urabona hari uburyo tubona inyoni iguruka hari uburyo tubona inyirango igenda hari uburyo tubona imbwa hari uburyo tubona urushishi hari uburyo tubona agacurama tubona agaca mu kirere wowe waba waragenda gute mu kintu gisa gite gihe cyo nibuka naba narakoreyemo ikintu nibuka akamasubira ugataro cyere ugataro bindaza kuza gucamo ibintu zabivugaho kamanze vuga kumbaraga z'amasengesho rwambaje kumbaza ngese byakunda kuko imbaraga z'Imana zirahari kandi Imana yacu ifite ubushobozi ifite imbaraga Imana yacu nindwanye kandi zikurwana Imana yacu ifite imbaraga zidasanzwe ifite imbaraga zo guhanura ibintu byose biri mu kirere kandi bigakunda ndabyibuka twari bwaje kuro mu mabitaga w'Imana twari bwaje kuharoga twari dufite udutaro tubiri utwe dutaro twe twatubohesheje urubingo twa twatubohesheje urubingo noneho twari yarafite indi mita igenda agasigaho yamara kudusiga ndabyibuka twari yagiraga ibintu by'ibyenda yarambikagamo gutya muri ka gataro sinzi arantu bakunze hari intebe bita gasonga bugari sinzi abantu bayizi aha aha y'inyarwanda aha karaga ku gataro nako kari kateng nako niko twari twaratuboshye akagenda agasiga imiti yama gusigamo imiti yagiraga imye twagiraga ibyenda yazaga karambikamo yama kuzana bya byenda birambikamo yagiraga hari ibintu yarafite yaratunze yarafite imirizo y'inka niyo yari inka simbizi uko yari imirizo yari hari minini ariko iyo mirizo mu mpande gutya habaga harimo inzogera iyo nizo nzogera twabaga dufite twagendaga ubwo bivuze ngo uryo uwo murizo nizo nzogera twagendaga tubikoresha mu buryo bwo kugira ngo tugendere mu kirere none twari dufite n'ikindi kintu cihembe twagiraga muzajya mubibona ngira ngo hano za Tanzania no mu bindi bihugu ubundi umurozi agenda agenda afite ihembe agenda uhama ariko rera hembe rigenda rimuyobora ahantu runaka ari bwaze kujya kwitura bivuze ngo ubundi yitura niki nyina hari bwaje kurugira mbese ari bugwe ari bugwe ari bwaje kujya ku ndege igenda ikava mu giye kugira bivuze ngo rera hembe yari ifite yaba ari muri genda rimuyobora muzajya mwumva abantu benshi ngira ngo abankurikiranye muzajya mwumva ibintu biza bikumva biraje byikubise hejuru y'inzu kumva ikintu kikubise hejuru y'inzu ukumva ikintu kije nk'ibuye kigahita kikubitaho ari nijoro iyo kimaje kwikubitaho hari izindi mbaraga zindi nzavugaho nshaka kuzigisha ku mbaraga z'amasengesho no guhamagarwa kw'Imana bivuze ngo twagiraga uwo murizo ariko umurizo twawukoreshaga mu buryo bwo kugenda uraho ni umurozi arimo agenda ameze nk'umuntu urimo kugashya wamaze abarimo nk'umuntu urimo kugashya wagenda sutamye kuri aho gataro noneho rya hembe ryo abarimo kurihuhamo agenda ese nari muri muyobora ahantu arimo kujya ndabyibuka tugiye mama yampaye ku gataro nkicaramo yamaje kugasiga imiti amana wa murizo amana rya hembe ariko ntabwo twari bwaje kuruga kure twari bwaje kuruga ngo kuri mama bitaga w'Imana ariko ari umunyamasengesho ari umwuka w'Imana buri wo mama bitaga w'Imana buriya abantu bari mu mwuka w'Imana bafite ubutware n'ubushobozi bafite imbaraga z'Imana iyo umuntu arimo iyo izo mbaraga z'umwuka yemerwa gufata ingunzu n'ibyana byazo kandi bigakunda uko na bibiri irambwira ngo muzakandagira inzoka na sikorupi nacyo nacyo kizadutwara ndagiye ndabyibuka byimara kuhagera twageze uwo mugore Imana irimaje kuvugana nawe iramubwira ngo witegure abarozi bari bwaze kuza gusura yavuganye nawe buriya abantu bavugana n'Imana bafite ibanga abantu bavugana n'Imana uzasanga burya kuba k'umuntu ntabwo ari impuhwe z'agaca naravuze ngo niba agaca karagusize ntabwo urushishi ruzagira icyo rugutwara Imana yacu ishimwe rero no tuhageze dusanga wa mumama yavuganye n'Imana baba bari mu masengesho Imana aba bamenye amasengesho bamaje gutaha Imana iramubwira ngo witegure abarozi bagiye kuza noneho ageze twebwe Imana yabimubwiye ahita aryama akimara kuryama byageze nka saa sita n'igice nibwo twari duhagurutse mu rugo ariko ngiye ngenda mbere ya mama none ngiye ndagenda mpita nitura hejuru y'inzu nyuma kuyitura mama nawe azankurice nawe azahita yitura hejuru y'inzu ariko hagati yanjye nawe hari harimo nka metero
wa mugore arabyutse akimara niba ryajwe ryamubwiye yuko abarozi bagiye kuza niba ryo ryamungiye kumukangurika mubwira ko baje ntuze kuza kubimbaza buri abantu tuvugana n'Imana dufite ibanga dufite ikintu gikomeye cyane uko ari naho bibiringire kambwira ngo abayoborwa n'umwuka arabantu ro bayobwa arabantu bayobwa n'umwuka iyo mwuka rero yaje abibutsa ibintu byose uwo mwuka yari muri twebwe atubwira byose akatubwira byinshi nibitwica nibitwica ntabwo bikunda uko tuba turi mu mwuka w'Imana kimira kwegera wa mugore yahise byuka kimira kubyuka ewe w'Imana arabyuka ubwo urumva ryajwe ryamubwiye ko abarozi bagiye kuza bivuze ngo nawe ryayongira stream byose taryajwe rimubwira ko abarozi bari bwaze bivuze ngo abantu b'Imana muri iyi minsi bakwiriye kuba maso bagasenga uko ibyo byose mvuze hari abantu bagira ingorane ibintu bikaza bikikubita hejuru y'inzu kuko ibirozi uburozi twese twarabashoboraga ari ukuraga tukica nubwo kuri aducuragura buryo umurozi ucuragura n'uwuroga umuntu agapfa ntago ari kimwe ubundi wucuragura we ni kondisiyo baba baramuhaye agomba kuzakora bimake ni amabwiriza bamuha yamara atayakoze burana ashobora kuzagira ingorane aho ngo ntago ndi bwavuge reka tusimbuke wa mugore arabyuka kimara kubyuka arasenga akimara gusenga yazamura gisengesho urumva twageze turi kuri kagataru hazamuye isengesho twumva isengesho irimo kuzamuka ryarazamukaga rigetiri guturi dutwika nuko amazamara ryasengesho izirimo gazini zaturuka mu kirere twa tuzika ni nk'umurimo kudutwika izirimo gazini gaturuka mu haleluya zigaturuka muri we uko biratubwira ngo igivata bagaragwe ikabahindura umuriro bivuze ngo nawe ari umuriro n'amagambo yamuvagamo ni umuriro ubundi abantu b'Imana ni umuriro nibibavamo ni umuriro mbega n'ijambo ribavamo ni umuriro noneho arasenga urumva nawe yari umuriro nibimuvamo nabyo byari umuriro noneho yabyabye ndavuga ryasengesha singa riradufata twumva riradutwitse none hejuru akamanuka izindi mbaraga zitazidutwikiramo hagati dupanze kwava biratunanira agataro karanga aha ukiri aho rero sasa mwari muri mu kirere mu gataro mutarabwa kwa Imana mwari hejuru y'inzu bari bamaze kuhagwa twitwe twagutwe hejuru mwari mwaguye ku nzu hanyuma imbaraga z'umuriro w'Imana ziragucakira na mama mwari muri kumwe twari turi kumwe na mama mwari muri kumwe twari turi kumwe hanyuma sasa Nahafiye bakunzi bakwizera Yesu TV ndagira ngo mwitegereze neza muri kumwe na Apostle Liliane Bishop Brigitte Pasteria le Bishop Gatera mukozi w'Imana Evangeliste Inosa Levan Frantina na Loro Moda Pastor Nyozi Makuru ndo wewe kigano ndagira ngo mutwitegereze hanyuma rero ndagira ngo ndebe ni gute mwavuye kunzu hanyuma mufata neza imizimu bayifata kuri imizimu ni gute imbaraga zima zafashe imizimu urambaza uri murambaza nari nyi muri gahunda kubisobanura nababwiye nti burya abantu b'Imana ni umuriro nawe nibivamo burya nabyo ni umuriro rero ko yagasenze nyine zambaraga wa zambaraga singaga yabuze ngo yamasengesho zamukaga ari umuriro none n'ejo akamana ukundi umuriro none ko yagasenze twebwe twese tuvuga kuko twumvishemo kuvuga indimi tutazi urabona abantu barimo imwuka w'Imana bibiliya irambwira ngo nzasuka umwuka ku bantu banye none abantu bavuga indimi udashobora kumenya si icyongereza si ikiratini si igiswahili si igifaransa n'urwo rero ntabwo ushobora kurusobanukirwa uko ukuntu amuvuga icyongereza umuntu yakubwira ngo good morning ukamenya ko arimo gusuhuza yanakubaza izina akari kubaza mu cyongereza ukamenya ko arimo kubaza izina ariko ura rurimi rwa ruturutse ku Uwiteka nta muntu upfa kurumenya usibe wowe urimo kuyoborwa n'uwo mwuka ndetse n'iyo Mana yaruguhaye twumva arimo aravuga indimi twumva arimo arahanura ibintu arimo ntabwo turi kubyumva turavuga nijya mvuge ndavuga nti rero twaruzana benshi ariko ahantu turi ho ndumva bitari bwaze kuza kuduhira ari abantu b'Imana badapfa kurugega rero ari abo bitapfa kwemera ubundi rugo rw'umuntu w'Imana ntabwo bipfa kwemera umuntu uri mu mwuka w'Imana ntabwo bipfa kwemera ndavuga nti rero ndabona ahantu turi twaruzi henshi ariko ntabwo bibwaze kuza kuduhira ubwo akomeje gusenga senga isengesho ararisenga tubura amahoro twumva turimo turashya tupanze kwava biratunanira dupanga ukuntu turi bwahagurukereka biranga urumva za mbaraga z'amasengesho zose zarazamukaga n'izo hejuru zikamanuka zihita zidutsikamira turi ukuntu turi bwaze kuza guhaguruka aho hantu iyo nzu yari inzu y'ibyatsi yari y'amabati yari inzu y'amabati okay komeza noneho ikintu cyadufashije nirishatse kuva ku bantu basenga buri muntu usenga abakwiriye gusenga iteka ntarambirwa yego ko nuko
Icyo ni ikintu ngomba gutangariza abantu bankurikiranye. Buri umuntu usenga agomba gusenga iteka ntarambirwe, nacogore n'umunsi waremwe. Uko gusenga k'umukiranutsi bimugirira umumaro. Iyo asenganye umwete, hari abantu bagira ingeso zo gusenga. Ukumva n'isengesho asenze ntirishobora no kuva aha ngaha ngo rigire naho ngaho wicaye. Iryo sengesho ntabwo ripfa kumvikana. Uko ari umuririmbyi yigeze aririmba indirimbo 62, arava ngo mu gihe cyo gusenga amasengesho yacu agira ku Mana Data, ngo kandi atambuka n'inyenyeri, ngo kandi ngo umutima w'umuntu ujya imbere y'Imana ugakomanga urugi. Iriya ndirimbo ntabwo nyisobanuyeho, ariko hari ibirimo bisobanuye. Ntabwo izi nyenyeri bavuga ari amasengesho atambuka, ntabwo ari inyenyeri, ahubwo ni imyuka yigometse iri mu kirere. Iriya myuka icibeshe mu kirere ni ukugira ngo ifate ibyifuzo by'abantu n'amasengesho abantu basenga, ariko basengana intege nkeya. Hari ukuntu umuntu asenga ariko amasengesho agira ntagire ku Mana. Bamunaniwe kuhava. Nzagenze bite kugira ngo muhave rero. Buretse nzema kubwira. Noneho uko twagiye kuhava wa mugore mu gusenga, mu gusenga kwiwe twageze yagize hagati asa n'umuntu ucitse intege. Urabona ko umuntu asenga ariko yagira hagati agacika intege, akamera nk'umuntu urambiwe. Ubundi iyo uhanganye n'umwanzi, uhanganye n'umuruzi, ntabwo ucogora. Ntabwo ucogora uwo rusenga, uko uzi neza yuko umwanzi wawe mugiye guhurira hariya. Nawe iteka ryose uhora witeguye, ufite imbaraga, uvuga ati igihe cyose ari bwantungurire ndaba mfite imbaraga. Noneho uyagize ingorane zo gucika intege, urumva za mbaraga twakoreshaga, hari n'ukuntu umuntu asenga agacika intege kubera za mbaraga zikiza umuruzi. Aza kuza gucika intege za ndimi yavugaga zihita zigabanuka, twumva n'agakirimo kuzivuga. Noneho yagiye gusohoka hanze, agiye kutureba abantu twari turi, asohoka atakirimo gusenga. Abantu bafite izo ngorane rero, hari abantu barimo gusenga bakarambirwa. Yasohotse ari mu mubiri atarimo gusenga, bivuze ngo yasohotse byarangiye. Twasushe nibona abantu nko gutabarwa, nibona abantu nk'ikintu cyaturokoye. Sinzi uburyo ntibwakivugemo. Twebwe twatabawe n'uko yahise agabanya gusenga, za ndimi ntiyongera kuzivuga. Urumva twe twamuciye intege mu buryo bwose bushoboka. Mbega isereye muva agataro karagiye. Muri make ubwo yagiye gukingura urugi atakirimo gusenga, nawe tuzaba turahagurutse tuba turatashye. Yari arasenga bwari guca mu gihari. Niyagira umwete wo gusenga agahamagara Imana, yari bwasenge agahamagara Imana, agasohoka muri wa mwuka na za ndimi yavugaga, aciye muri bwa butware. Kuko Bibiliya irambwira ngo ibyo muzabohera mu isi cyangwa agategeka ati ndategetse abahanuzi, agategeka bigakunda. Kuko na Bibiliya imbwira ijambo rikomeye cyane, irambwira ngo ibyo muzabohera mu isi no mu ijuru bizabiboshye. Bivuze ngo yagira umwete wo gusenga agasenga isengesho rituboha, twari bwabaherwa ngo nawe twari bavuye. Ubu noneho ngewe ikintu numva nshaka kukwibarizaho, unsubize nk'umuntu utari uw'uyu munsi, usubize nk'uw'icyo gihe. Duhuye n'abantu benshi dusengera baroze, bafite za nyabingi, bafite amahembe, bafite ibitega, bafite ibibazo byinshi ku mibiri yabo, sibyo? Noneho ngewe impamvu nshaka kukikubaza, ndagira ngo abantu barimo kutwumva babashe. Turagira ngo rero dusubikire aha ngaha iki kiganiro. Ni faze ya mbere cyangwa ni igice cya mbere, ikindi cya kabiri kirakomeza, muzakireba icyiciro cya kabiri. Ndagira ngo rero tubashimire batumirwa mwese, dushimire Aposto Mukabadige Liliane, hari batumwe kufite na cano. Cano yitwa Aposto cyangwa Apotre Mukabadege Official, barayizamura. Hanyuma turi kumwe na Bishop Brigitte, nawe wa Brigitte banzutange nimero za telefone. Nimero yanjye ya telefone ni Brigitte 250 78 35 59. Ndasubiramo Brigitte 250 Brigitte 250 78 35 59. Ndasubiramo Brigitte 250 78 35 59. Apostle Liliane umusozi w'ibyiringiro, Yesu abahe umugisha. Bishop Brigitte, nimero ya telefone yanjye ni agasaraba 250 78 46 43 02, agasaraba 250 78 46 43 02. Arasharoma Pastor Elia.
Numero yanjye ni please 250788 642 41 07 ndasubiramo please 250 please aha please 250688 41 07 urakoze cyane pasteria bishop gatera Telefone zawe yigeze kugwa yigeze gukora accident ibintu birahengama iminwa n'uri minwe nabwo okay noneho no kutanga ni bwo nasoze ikiganiro yewe ni abantu bashobora kukubonaho abari muri diaspora abari mu Rwanda abakugisha inama ku by'imandwa n'ibiki byose abari mu Rwanda bavanaho iyo two dusaraba 2000 bagakora 078 43 62 80 no kuvuga 078 43 62 80 hanyuma rero bari hanze bo mwongeraho nyine iyo code mugashyiraho 250 yego hanyuma mugakomeza urakoze cyane imana ibahumushe cyane hanyuma bakunzi ba Kwizera Yesu TV na radio Kwizera Yesu mukozi w'Imana Eliya yari umwicanyi Eliya yari yabapfuye Eliya yari nyerekada Eliya ntaje yakoze ntaje nakoze rwose ndee nakagahungu kandi yagenze ku rutaro yateye abantu guhuma amaso yatumye abantu batagira arya bapfuye barapfa arazura bapfuye abarisha ibyatsi abatemeraga ko babarogera mu makariso abatemeraga ko babarogera mu ifoto abatemeraga ko babarogera mu buriri bwanyu noneho ndibwira yuko ubemeza yabonetse mukozi w'Imana inosa tanga nimero yawe ubu rero tugiye kujya ku kiganiro cyitwa ni ryari wakiriye agakiza ubuhagaze gute mu gakiza ibyo nibyo tuzakurikiraho tanga nimero yawe nimero yanjye igendanwa na 079 39 78 75 79 079 39 78 75 79 yego Imana igumugisha mukozi w'Imana Pastor Valentine nawe watanga nimero yawe hari ibitekerezo byawe abantu bashobora kuvuga bati Pastor Valentine wavuze ijambo ryafashije umutima wanjye wasengera wabimanuro kubyo nakumvanye nimero yawe nawe yitange kureka nimero yanjye ni 0782 89 600 0 0 0 7 83 86 00 uwo mureba rero ni Pastor Niyonzima Claude umuyobozi w'ikiganiro ku bwa Kwizera Yesu TV nimero za telefone ni Chris cyangwa se guteranya 250 7 58 15 97 guteranya 250 7 58 15 97 Imana y'amahoro rero ibaho umugisha turanezerewe ku bwanyu reka dusenge iyo turi muri ubu buryo iyo turi muri iki kiganiro tuba tuyifuriza ibyiza tuba tugira ngo abahabye mubashe guhabuka namwe bakiri mu nzira Imana ibakomeze muzagere iyo mugirayo amahoro reka dusenge Imana umugisha rero Bishop Gatera mwumvise ko yavuze imandwa mwumvise ko hari n'abapfuye bakazuka mwumvise ko abantu barugerwa mu bintu bitandukanye byinshi Imana ibaho umugisha Bishop Gatera reka dusabe inosa dusengere Bishop Gatera yes kugira ngo abantu bamenye yuko yavuye ibuzimu akaba ari ibuntu mu mutima yes reka dusenge dushime imana yego turagushimiye imana data twese turi mu ijuru ushobora guhembura ab'imitima yari ibabaye ufite ubutware ukaba ufite ubushobozi bwo gukura mu kuzimu kongera ugashyira ubuntu tugushimiye wowe wemeye guteranya imbaga y'abantu bicaye hano ndetse n'abaduteze amatwi bakurikirana ikiganiro cyacu abari babaye nibaruhuke kandi ikiganiro gikorewe hano ab'imitima ari babaye n'ukuri nibaruhuke bagira imitima yo kukwizera bamenye kuri Imana ishoboye byose kandi ufite ububasha n'ubushobozi bwo guhindura imbaraga za Satani imbaraga z'umwijima zose ukazubika izina rya Data twese turi mu gihugu cyo mu ijuru abaduteze rero amatwi abatwumvishije hari abantu benshi baboshye muri ubwo buryo abo baziritse muri ubwo buryo abo bagiye bataba muri ubwo buryo abajya bicirwa uko muri ubwo buryo hari n'abingo zasenyewe muri ubwo buryo
yewe ari beshi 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 ariko turasenze cyane mu izina rya data wa twese ya besi yigiye senga amagambo mu ngoma za mbere kane ku murongo w'icumi aravuga ngo icyama ukampa umugisha aravuga ngo ukagura imbago zanjye aravuga ngo ukuboko kwawe kukagumana nanjye ava gukandinda ibyago ntibimbabaze bibiri irambwira ngo nuko imana imuha ibyo yayisabye byose abantu bari badukurikiranye rero tubasabiye ku mana tubasabiye kuboka tubasabiye umugisha w'imana abantu baduteze amatwi mbifurije ibintu bine icya mbere mbifurije umugisha icya kabiri nibagurirwa imbago icya gatatu kuboko kwawe ni kugumane nabo icya kane nubarinde ibyago byere kubababaza abagifite ingo ubarinde ko zasenyuka were kubababaza ubarinde satani abadayimoni izo mbaraga z'umwijima zose izo mbaraga z'abarozi mbaraga z'abakonikoni mbaraga z'amahembe mbaraga z'ibitega abazingiwe wabo abapfushije ubukwe ari abasore baheze wabo we none za mu isengesho ribabohoza bacire imbaraga zawe bacire ubutware bw'imana bacire kubohoka bacire kurengerwa nawe hari n'abandi bantu bafite kubaho ariko babayeho nabi hari abantu benshi bagiye basurwa n'abarozi bakabacinda sago bakabashyiramo ubwo burozi hari benshi babyuka bakabyuka bava amaraso ku mubiri bamwe bararwaye barwaye uburwayi batazi barivuje byarabananiye abandi barwaye imigongo idakira abandi barwaye amaguru adakira abandi barwaye amaboko adakira imigongo ntikira ibituza ntibikira mbega ubuzima bwabo bwose buri mu kaga ariko nyizamura rino sengesho nibakira imbaraga zo kubohoka nibakira imbaraga zawe muri Yesaya 5:8-14 arambwira ngo nzagutambagiza mu mpinga z'imisozi ndatambagiye mu bihugu byose ntambagiye mu Rwanda dutambagiye mu buryo bw'umwuka twohereje imbaraga zawe zidasanzwe izi imbaraga zitambagiye muri Amerika zitambagiye muri Australia zitambagiye mu Bufaransa izi imbaraga zitambagiye mu bihugu byinshi uzi ko birimo abo bantu bari baboshye bacira imbaraga z'Imana zibohora kandi bohoke mu izina rya data wa twese turagushimiye ko bacira imbaraga zawe tugushimiye ko bakiriye gukira abari barwaye mu mbavu nibakire abari barwaye mu migongo nibakire abari bababaye nibakire Imana data wa twese hari n'abandi bantu bagiye bashyirwamo uburozi kandi ntabwo bazi impamvu ubwo burozi bubarimo bukabatera gutwara inda zikajya zigenda zivamo hari benshi babwiye ko bazapfa batabyenye niyo babyara ntibazigira barira ngo bakuze abo bana aho ntabwo bazi impamvu izo mbaraga zose ndazitatanije ubwo burozi babashyizemo bwose mbutesheje agaciro uhereye none utagiraga umwana nabona umwana ab'ingo zawe zigeze ku manegeka zongere zubakike abari barwe ntibakire imbaraga z'umwuka wera kandi bakire bakijwe nawe urakoze data wa twese natwe waratuzuye natwe waraturokoye haleluya natwe waraturokoye natwe waradukijije ko tugitwe tuba twarapfuye ubuzima bwacu ntago babukibukwa ariko ushimwe waratuzuye turi bazima ibyo baturoze ntago bice turimo imbaraga za satani zose wazidukuyeho n'abandi bose reka bakure izo mbaraga za satani n'izo mbaraga z'umwijima zose mu izina rya data wa twese tugushimiye ko uyu mwanya ruduha tugushimiye ko ari utwemereye kubanana nawe mwami w'abami tugushimiye wowe ushoboye byose wowe usa n'ibintu byose wowe wageze mu mabuye ukavuga kuri ibere ryazwe n'abubatsi wagira mu mashyamba ukavuga ngo ndi umuzabibu w'ukuri wagira mu nyamaswa ukavuga ngo ndi intare mu muryango wa Yuda turasenze cyane rero wongere uhindure ibintu byose wongere use n'abantu bawe wongere uhindure imbaraga zose za satani zihindura ubusa abantu babongere base nawe kandi basubizwe nawe bagenda ari bazima bumve ko babohotse bakira imbaraga y'Imana kandi bumve ko babohotse cyane rwose
murakoze ryo kubikore kwibahisha tugushimiye ko ruduhaye umwanya kubana na nawe tugushimiye aba bakozi bawe twatwiciranye hano hantu turimo tuvuga ibyawe urakoze rero ubaho umugisha n'abaduteza amatwi bose ubaho umugisha kandi urakoze ko bahaye umugisha natwe twese kwabuduhaye tubigusabye gutyo twizeye yuko ibyo tugusabye biduhanye nabera bose mu izina rya data twese n'iryo umwana n'iryo umwuka wera amen murakoze